Numvise inkuru ibabaje ngo mubana n'umuntu uvuga nk'inyamaswa, nibyo? Nibyo koko. Nuhe? Dore n'uyu mugabo. Amakuru avuze ngo iki? Ngo ni meza. Yo, bakwita nde? Bamwita Emmanuel. Emmanuel avuze ngo ye kumuteza stress. None se byatangiye ryari kugira ngo amere gutyo? We agacuho, turangije gahunda, ndaryama ndasinzira. Nakangutse mbona yancomoye. Mba ndashennye nyine, ndasekwasa. Nyuma yo gusekwasa. Uko twageraga mu murenge twasanze umugabo mwiza cyane yari arimo kurira, arizwa yuko inda zamutwaye amafaranga uko baryamanaga bakubitana happiness. Nuko umugabo wumva ukuntu yari arimo kurira avuga yuko bamutwaye miliyoni 3 zonyine gusa yaragurishije isambu mu cyaro, ageze mu mujyi wa Kigali ahura na za ndaya zicanye ku maso. Umugabo mva ukuntu arimo kurira yasama avuga yuko bamutwaye miliyoni 3 kandi nta handi hantu agomba kuzikura. Aho yakwambuye kandi twabonaga ngo nimugoroba mumeze neza, tubwire. Okay, ukuntu byaje kugenda. Umukobwa yaje, turaganira, turaciringa nyine. Cyane ko icyo nari ngamije nagira ngo mbe naryamana nawe. Yego, aya mase mu kuryamana ko numvishije we uduhamagaza nk'abanyamakuru ngo bagutwaye amafaranga, aya mafaranga wari afite mu mufuka, wari ufite mu ikofi, wari afite muri bag? Tubwire ukuntu byagenze. Okay. Ni ukuvuga ngo amafaranga nari nyafite mu myambaro. Nari nyafite mu myambaro, noneho igihe cyageze, birumvikana twari tugeze mu buriri. Ubwo ngubwo niyambuye, ndi iwanjye, nta kibazo gihari. Ubwo ngubwo nyamukobwa, sinzi ukuntu naguye agacuho, turangije gahunda, ndaryama ndasinzira. Nakangutse mbona yancomoye. None se iyo ndaya, si n'ubwa mbere ngo numvishije yiba ngo abagabo nimba muryamana akora mu mufuka niyo uzamura umanura afata, si tubwire nitubwire bahita ngo ni matimba, iyo ndaya ngo ni matimba. Ni ukuvuga ngo singiye mpuye nayo njyenyine. Hari bamwe mu nshuti zanjye cyangwa se muri bagenzi banjye. Bashije n'abandi bantu bari begereye ko uwo mugabo, umva ukuntu uwo mugabo nawe yarimo aravuga yuko bamutwaye miliyoni zirenga 7. Bavuga yuko afite imiti abatera. Abatera. Nkeka ko ari wo muti yanteye. Aho se no se yaba ayo twangahe? Yantwaye miliyoni 3. Miliyoni 3, ko ari menshi. Ni menshi cyane, nari maje kugurisha ikibanza hariya nari mfite. Umva hasi byasheze. Kabisa, ndavuga ni nasi. Udushaka happiness ako kanya. Vuba vuba. Byabashije n'abandi bantu bari begereye ko uwo mugabo, umva ukuntu uwo mugabo nawe yarimo aravuga yuko bamutwaye miliyoni zirenga 7, ariko nawe ngo bamwitaga nimba ari Mukabanyonzi, ntabwo mbizi nanjye neza. Umva ukuntu nawe agahinda yari afite ukuntu kari kameze. Ndaya yose waba uyizi? Iyo ndaya ndayizi, ariko hagati aho ngewe nitwa nta munyonzi upfa. Nta munyonzi upfa. Ni ukuvuga ngo iyo ndaya ifite uburyo iba ijyamiye amajanja, uri kumva? Yego. Njye ahubwo narumiwe. Nibaza yamaze kubara n'amafaranga ufite mu mufuka, akamenya ngo ntayo ufite. Afite uburyo akubwira utugambo neza ukabura agiye agacuka, ukabura asinziriye. Hagati aho ibya happiness n'ubundi bivaho, ariko we ku ruhande rwe yashatse n'ibyishimo, ku ruhande by'uduceri twari yatujyanye. Ushatse kuvuga yuko bakorera amafaranga? Amafaranga gusa se? Eh. Nari mfite amafaranga ku buryo n'ipusi, uri kumva? Eh. N'ipusi iriya y'inturumbutsi y'igihomora, iriya yo kuba ku gasozi, Ndayizi. ntabwo yari kubasha kuyasimbuka, ariko yaraje arayagegena, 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 arayagegena. Ihorera ahubwo. None se ni ibihe bintu, nibwo ukuntu wabwira uriya mugabo uriwe miliyoni 3 avuye mu cyaro yagurishije ikibanza cye akaba aziriwe, wowe urumva bimeze bite? Icyo namubwira cyo, natuze duturane, ntabwo ari wenyine uriwe, njye narihanaguye. Iyo ndase bahita ngo iki? Iyo ndaya? Eh. Matimba. Bayita amatimba. Ubundi igihe ukuntu byagenze, yaje imbaririza, iraza ingeraho. Gera hano kwa ngo bamwe bakubone, yego. Iraza. Ngeze n'amahirwe ndabona n'ibyuma by'abazungu biri kundeba. Noneho ubwo biraje, iraza irambaza ati: "Se nyamuneka ntabwo wandagira umuntu witwa Nta munyonzi upfa kuba mu nda ko afite amafaranga. Kandi ukuntu yari no gutera akabariro ari umuntu wahatari. Hano rero nta munyonzi upfa, uyoboje n'ubundi ahantu wageze. Njye witwa nta munyonzi upfa. Ni wowe, nta munyonzi upfa, yego sha. Niko namubwiye. Abarampobeye, aba ndashima ibizu bitatu. Bitatu. Ndavuga nti, mba nkuroga n'ikibazo ndagitanze noneho. Mba ndagurutse ngo twikujije mu karogi nari nakodesheje. Nahise nkakodesha vuba vuba. Mba ndashennye nyine, ndasekwasa. Nyuma yo gusekwasa, ewana, ubundi umara kumukubita akambere, aka kabiri, ka gatatu, ugahita usinzira. Ubu byongera kwicura yagiye kare. Yarenze nk'umupaka. Ubundi cyari gisigaye usibye ko gusigira bogisi wari wambaye n'imyenda wari wambaye ntayibona, agusigira agasengeri na bogisi, ubundi arakumutsa ku buryo utangira à zéro. Oh, urakoze cyane, sawa sawa. Sawa, murakoze. Amazina yanjye nitwa Sekateri. Mwumva iyo nkuru ibabaje, namwe muratanga commentaire munsi y'aho ngaho. Murakoze cyane. Tukimara kuva kuri iyo nkuru, twumvise indi nkuru y'umugabo utavuga, avuga yuko bamuroze kutavuga neza, iyo avuze cyane ngahinduka ikiragi. None byarangiye twagiye kumusura, tumugezeho mva ukuntu arimo aravuga, avuga yuko bamuroze kutavuga. Tuhageze dusanga ko ntabwo avuga by'ukuri. Twumvise inkuru ibabaje ngo umubano n'umuntu uvuga nk'inyamaswa, nibyo? Nibyo koko. Nuhe? Dore n'uyu mugabo. Amakuru avuze ngo iki? Ngo ni meza. Yo, bakwita nde? Bamwita Emmanuel. Emmanuel avuze ngo ye kumuteza stress. None se byatangiye ryari kugira ngo amere gutyo? Haciyeho imyaka 2, twaravuje byaratunaniye. None se ni ukumuroga, ni ukubenza biwe? Tubwe nk'umuntu Twebwe nyine mu twagiye kwa muganga, batubwira ko ubu ngubu ari uburozi ngo bamuroze, ariko kuvuga wapi, yaravuga ariko ubu basigaye aheba nk'ihene. Ubu bantu. Afite umugore avuze? Umugore yari amufite, aramwirukana. Amuhora iki? Kubera kumukubita, umugore nawe yariyirukanye. Umutipe afite ibibazo byinshi cyane. Byama ni ibihe kutavuga nk'ihene? Guheba nk'ihene sinzi ahantu byaturutse, nimba ari uburozi, nimba ari boro yateruye, simbizi. Waribye? Avuze gute? Ubu ntabwo kumuteza stress rero, nuko natwe tumutunze. Nuko mumutunze. None se uko mbona ari ibogari, nkaba mbona ameze neza, imyenda muri makeya nyine, mwabyakiriye mute? Twe twabyakiriye nk'umuntu wacu, nuko twabyakiriye. Uyu mwana ni uw'i Kigali, hano turi i Kigali, ariko uyu yari umuntu afite muri make afite imyaka 34. Ewe. Ariko akaba afite umwana umwe w'imyaka 7. Imyaka 7. Byamubayeho rero umwana afite imyaka 5. Yaba bo ushobora kwituma uvuze? Ngo arabishobora byo. Nkarabishobora. Ahubwo mwebwe mwazadufasha nk'abanyamakuru, mukadufasha uwo muntu tukazamujyana kwa muganga tukareba. Tukamuvuza. Ese waba usa nkaho wenda wariyibye se, cyangwa waba ugiye ko nabubona birizanye? Avuze? Ngo byarizanye. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Gikomeye cyane. None se umugore we avuga yuko bapfuye icyo ubundi mbere na mbere? Umugore we nyine ngo bapfuye ration. Ration? Na ration ra? Avuze? Ngo yabaga yagiye mu kazi nyine, yasize aya ration, agasanga bakuyeho. Ubwo ni igicucu rero nkabura ubwo ni Oya, ntabwo ari igicucu, yari muzima. Nese ubu ngubu ari uwo gufata nk'igicucu? Hano reka tubaze aba mbese nk'abari bamuzi neza, batubwire. Komera sha. Avuze? Ngo ntabwo bamuzi. Ese ubu ureba ni ikibazo gikomeye cyane, muvandi. Ubu no kwituma buri wese akituma? Ni njyewe umujyana. Uritumara ampaye nka data? Avuze? Mwese nubyumva, ibi ni ibisazi, baramushajije kandi uyu yari umusore, nubibona. No yego disi, ni boga. Ariko koko reka tubaze mbese abaturanyi basi batubwire ukuntu babyumva. Abaturanyi nabyo byakumvikana, ntabirenze. Sibyo avuze? Ngo nta kibazo. Okay, sawa. Ubwo se Murakoze uzagira cyane. umunwa kugeza ryari?